None boss. Ubwo ubwo ntiwabyina rimwe ibyo shaka, dore ndashoye, byahiye se basi? Boss, byahiye. Nzanira rero ndi. Akanyamiza. Bose bimeze bite? Reka reka, ni agashyururu, njya ndihuta cyane, nta minsi mikuru ya Noheli n'ubunane se. Ese nk'ibyo bintu uzindutse umbaza aha ngaha, ibintu nk'ibyo wabiseka? Oya, nicyo kintu kigezweho aha ngaha, abantu rwose babahadodesheje amapantaro, abamama ibitenge. Urabona nambaye ibicitse. Oya, mu minsi mikuru abantu baba biteguye, nanjye. Ibyo bintu n'ibyo wabihanze? Oya, nta Ibyo kibazo. wabishyizeho se? Nta kibazo, ntabwo urabura uko ngenza. Nta n'umwana mfite n'ise gutyo. Kose ngibyo byose, oya, nta kibazo bose. Wowe vuga ikikugenda mvire mu Ni iminsi mikuru ya Noheli n'ubunane. Ndayicara nizibwira kugeraho. Murakoze bose. Cyambere cyo ugomba kumenya ko abantu mudaheruka guteka. Ejya, nta kibazo, niyo mwaba mudaheruka kurya hano si ubwawe. Boss, dore ngibi ibiryo mwari muntumye. Kandi muryoherwe, boss. Ese ukuzanye fork ebyiri? Aya boss, ntuzi ko dusanzwe twakira abashyitsi se? Akira abashyitsi, watumiye nde muri aba? Boss, sindi kubona mwagize abashyitsi se uyu munsi. Boss, kuko nyibika. Bika kari mu bigenzi, ibi ntabwo birimo. Ese ubona rukarisitiya? Nibarizanye. Ibigenzi iki ntikirimo. Iyo fork shyiraho isahani, boss. Nihute se ngire. Gusa ntabwo iyo ntabwo bagusubira shyiraho akantu urye nyine, boss. Ariko bebe nkamwe. Wavuze ikintu kikugenza ukambwira mu rugo. Nakubwiye ko ni iminsi mikuru pe, nta kindi kingenza. Ubu nkubona nahita nitahira njyewe rwose. Niyo se nurarutaje uwo munsi mukuru uvuga, nurarutaje? Ndebere n'ubundi ibyo kurya, ndetse nari nashonje, ahubwo mumpa ko gusoma mbe. Icyo nacyo umva sha, dore cya gitabo cyo kuboneza urubyaro kimuzanira basoma. Ako Kireba. Ureba gakonje niko nkunda, kandi ubanguke bose, nawe ndi murakoze. Ufite icyo cyo kintu zana. Nta kibazo, ntabwo kabura kurenza Kandi umuhogo. ubwacu niba gushyiramo ibitabo. Ntabwo. Ushaka agatabo gakonje? Hano mfite agakayi ko muri 98. Kuboneza urubyaro. Bavuze ka kengetse ko kuboneza urubyaro. Gira vuba. Bose. Aho nderega kuva na kera muri abantu b'abagabo mwendambere cyane pe. Nta kibazo. Kano agatabo nako muri 95, urabizi karakonje tu. Akira. Ngaho usoma. Ese nese ko mwari muvuze ngo Ndabwiye ngo usoma umbwire ngo ugende. Ngegerara. Ndaguteza akavuyo iwanjye. Murabizi, nimba ari ikintu hisemo kunywa, ntabwo naburamo icupa, ubwo kanakijyana. Eh, boss, ko wirutse bigenze ute?